bakristo bavandimwe hari umukristo uretse kumpa ikibazo arambwira ati ariko igitabo cy'ubuhanga turi gusoma muri kuno kwezi kwa 11 ntabwo turi kubisobanukirwa. Icyo gitabo gikomoka he? Kije gite? Kuki kiri muri Bibiliya zimwe n'ikiwe mu zindi? Ese umuntu utamenyereye imvugo ya Bibiliya icyo gitabo yacyumva ate? Byatumye rero ntekereza ku nyigisho ngufi nshobora gutegura ku buryo bwihuse nkabaganiriza ku bijyanye n'igitabo cy'ubuhanga. Amazina ku gitabo cy'ubuhanga ari kimwe mu bitabo byinshi byanditse ku buryo bw'ubuhanga. Nyamara muri Bibiliya hari uburyo bwinshi bwo kwandika bwinshi cyane. Ariko hari icyiciro kirimo ibitabo nibura nka 7 byitirirwa ubuhanga. Ubuhanga bukaba uburyo bwo kwandika. Umwanditsi w'amategeko mu bitabo 5 bya Musa arategeka nyine amategeko ye arategeka abantu bakaba bagomba kuyumvira. Uw'amateka yandika amateka avuga uko byagiye bikurikirana ba Aburahamu, ba Yakobo, ba Yozefu, ba Musa, ba Yozuwe, abacamanza, abaki n'abaki bikaba ari uburyo bw'amateka. Uwandika ubuhanuzi ibyo biratandukanye kuko umuhanuzi aba ari kuvuga ati Imana irambwiye ngo nimudakora ibi bizagenda gutya. Abahanuzi rero akenshi nyine bavuga ko ari kuvuga mu izina ry'Imana ukaba ugomba kumwumvira gutyo bitabyo ngibyo akaba ari akazi kawe nyine imbere yawe n'Imana ukaba uzigirira ikibazo. Uburyo bwo kwandika bw'ubuhanga ni uburyo usanga mu mico yose y'isi, mu moko yose y'isi, mu bantu banyuranye. Kuko ni uburyo bwo kwandika bw'abantu, navuga nti kw'abantu b'abakurambere, abantu bakuze, abantu b'inyangamugayo, abantu basheshe akanguhe. Baba baramaze kubona ubuzima, ko ubuzima atari uguteka gusa, ko ubuzima atari ukuvuga ngo mu ijwi ry'Imana usakuza, ko ahubwo n'ubuzima ari ukubwira umuntu ngo itegereze, ye namaze kukubwira icyiza n'ikibi, we niwe ugomba kwihitiramo inzira ugomba kunyuramo, inzira ugomba gukurikira, ariko byombi bikuri imbere. Rero ni imyandikire y'ubuhanga. Ubuhanga ntibutegeka, ubuhanga ntibuhata, ubuhanga ntibuvuga ko bikomoka ku Mana, ahubwo ubuhanga burakubwira ngo ukoresha nawe umutimanama wawe wivumburire ibintu ugomba gukurikirana n'ibyo ugomba kubamo. Muri uwo murongo rero ubuhanga muri Isirayeli bakunda kubuhuza n'umwami Salomoni umuhungu wa Dawudi. Ngira ngo hari muruka rwose kuri wa mutwe aho bamuvuga cyane bavuga uburyo yaciye imanza igitabo cy'abami uburyo yaciye urubanza bamuzaniye umugore wari ufite abana abagore barwaniraga umwana umwe noneho bakakoresha uburyo bw'ubuhanga avuga ati ngiye kumusatura buri wese atware uruhande rumwe noneho nyina w'umwana aravuga ati mumuhe uwo umwana wanjye umuhe undi mugore basi nibura njye mureba kuri aba namara kwa mukuru azamenya ko ari njye nyina. Ubwo buhanga akaba yari gusabye Imana ubwo Imana yamubonekera agiye gutura ibitambo akavuga ati ndifuza rwose kugira ubuhanga kugira ngo nshobore gushobora gucira imanza uyu muryango wawe no kuyobora ubwoko bwawe bufite umutima utoroshye cyane gukurikira. Niyo mpamvu rero ibitabo byitwa iby'ubuhanga binyuranye bakunda kubyitira ko umwanditsi wabyo ari Salomoni. Ibyo kandi nk'uko nyine Zaburi zitirirwa Dawudi nubwo tuzi ko nyine izo yanditse atari nyinshi. Ibitabo bitanu bikitwa ibya Musa bitabo biraza muri Bibiliya birumvikana ko atari Musa wabyanditse cyangwa agize icyo ko si wanditse byinshi muri byo ariko biba bigaragaza uruhare uwo nguwo yagize muri icyo gihe cy'amateka ya Isirayeli. Mu rwego rw'ubuhanga rero Umwami Salomoni wahuraga n'abahanga bo ku isi yose abakomotse Ethiopia, abakomotse za Misiri, abakomotse za Saba na za Seba. Abo bose birumvikana ko yari amaze kugira ikintu cyo gufungura amarembo ku buryo atakigendera gusa ku mitekerereze y'umuryango wa Isirayeli ko ahubwo amaze kubona ko n'amahanga yandi afite abantu batekereza. Ubwo rero muzamubona muri Bibiliya ko igitabo cy'imigani bazavuga bati imigani ya Salomo
igitabo cy'umubwiriza bati ni Salomoni, igitabo cya Mwene Siraki bati ni Salomoni, igitabo cy'ubuhanga nyirizina bati ni Salomoni, ururirimbo ruhebuje bati ni Salomoni, ibyo byose bakavuga ko ari Salomoni. Ariko nyine icyo bishaka kuvuga ndakibabwiye ni ukwerekana uruhare uwo mwami wakundaga ubuhanga yagize uwo muryango wa Isirayeli. Kuri ibyo bitabo rero mu bwoko rw'ubuhanga bakunda kongeraho n'igitabo cya Yobu, nuko nacyo kiragusaba gutekereza. Ibi ni ibintu umuntu yagarukaho gahoro gahoro, kuko ndifuza cyane cyane gutinda kuri iki ngiki cy'ubuhanga, kuko muri ubwo buhanga hari n'abongeramo na za Zaburi. Mu by'ukuri bikaba nk'ibitabo birindwi bikunze kwitirirwa ubuhanga, ariko uko amaze kubibabwira Zaburi mu by'ukuri nk'ibisigo bikunze kwitirirwa cyane cyane umwami Dawudi. Igitabo rero cyitwa icy'ubuhanga kimeze giti. Igitabo cyitwa icy'ubuhanga tumaze iminsi tuzirikanaho muri ino minsi ni imitwe 19, kikaba ari igitabo gifite kimwe mu bitabo by'ubuhanga byandikiwe mu mujyi wa Alexandria ho mu Misiri. Kikaba cyaranditswe mu by'ukuri mu rurimi rw'Ikigereki. Mutese cyanditswe ryari? Igihe cyandikiwe rwose umuntu ashobora kukibona, kuko abacyanditse bakoresheje Bibiliya yari yarahinduye mu Kigereki yitwa Le Septante. Nitwo amateka y'iyo Bibiliya Septante aravuga ati igihe cyarageze, kubera ko abantu batari bacyumva ururimi rw'Igiheburayi, noneho bafata abantu 70 babafungira ahantu iminsi 70, basohokamo babishyize mu Kigereki kandi bose babikoze ku buryo bumwe, babyita batyo Le Septante. Ibyo ariko umuntu urumva nyine ko uburyo wo kuvuga ni ukuvuga ngo uburyo babihinduye ntacyo bibeshye, bakurikije icyo nakwita orijinali, bakurikije umwimerere w'ibitabo bya Isaya ko byanditse nyine mu rurimi rw'Igiheburayi. Iki gitabo rero cya Le Septante cyarangije kwandikwa mu by'ukuri ahagana mu kinyejana cya kabiri mbere ya Yezu Kristu. Ni ukuvuga ngo niba igitabo cy'ubuhanga uko cyandika gikoresha ibikomotse muri icyo gitabo cyashyizwe mu Kigereki cyitwa Le Septante cyangwa ba 70, birumvikanisha nyine ko cyanditswe nyuma y'ikinyejana cya gatatu. Ariko si n'ibyo gusa, imyandikire, uburyo wo kwandika Ikigereki kirimo, uburyo wo kuvuga, bigaragara rwose ko ari ahagana mu myaka ya 60 mbere ya Yezu Kristu. Ariko bakavuga bati undi mwanditsi wanditse nyuma y'aho ngaho mu by'ukuri uroye ntawe. Nicyo gitabo rero cya nyuma dufite cyo mu Isezerano rya kera mu rwego rw'igihe cyandikiwe. Uno ahagana mu myaka 50 mbere y'ivuka rya Nyagasani Yezu Kristu, ibindi byose byari byaramaze kubaho. Turaza kubona impamvu bemeza cyane ko ari icyo gihe cyandikiwe, kuko imwe muri zo ni uburyo gisobanura neza ubuzima bwa nyuma y'urupfu. Byagiye bigenda bikura, urabona ko mu byabanje mu Isezerano rya kera baravuga bati umuntu w'umunyamahirwe, umuntu w'umuhire, w'umuherwe, ni umuntu watunze ibintu byinshi, agatunga abagore benshi, akagira amazu menshi, akagira amatungo menshi, n'ibiki n'ibiki. Ariko guhera mu gihe cy'abamakabe bo mu kinyejana cya kabiri mbere ya Yezu Kristu, bagiye babona ko ibintu atari byo Mana, kandi bakabona ko ubutwari abamakabe bakoresheje n'abandi batotejwe bagiye bapfamo, bakanibonera kandi ko mu marangamutima yabo n'uburyo Imana igenda ibahishurira nyine ko nyuma y'urupfu hari ubuzima. Iki gitabo rero cy'ubuhanga nicyo kizavuga kiti Imana ntabwo yaturemeye gupfa, yaturemeye utazapfa. Iti urupfu rwazanywe n'ishyari rya sekibi, twebwe ubundi twaremewe kudapfa, twaremewe kubana n'Imana. Iyo ni imyumvire yagezweho nyuma rwose ahagana mu kinyejana nyine cya kabiri cya mbere no mu gihe cya Yezu Kristu, abantu bamaze kwemera rwose ko nyuma y'uru rupfu hari ubundi buzima. Iki gitabo cy'ubuhanga rero nkuko maze kubibabwira cyanditswe nyine muri iyo myaka,
ariko ubirebye witonze gifite nk'ibice bitatu. Gifite nk'ibice bitatu, ni na byiza kubireba cyane kuko abo nyine bambazaga iki gitabo umuntu yagisoma ati. Nagiye rero nyine ngo mbaze mwumvise ko uburyo ni ukugifata nk'igitabo cyo cy'ibitekerezo kigufasha gutekereza kugira ngo uhitemo. Ukagifata nk'igitabo cyandikiwe mu mujyi munini w'icyo gihe wa Alexandria mu rurimi rw'Ikigereki, ukaba ari umujyi warimo impurirane y'amoko anyuranye. Hari Abayahudi bahungiye bari muri diaspora benshi, hari abo Bagiriki bagiye kwigayo kuko murabona ko abahanga benshi na Abaherodote n'abandi bose bize bigaga mu Misiri, bize n'Univesiti ya Alexandria. Wari umujyi iki gihe ukomeye cyane mu bijyanye n'ubuhanga n'ubwenge. Abenshi rero bize iyo ngiyo. Noneho hari rero nyine abenshi bavuga Ikigereki, abandi bavuga. Noneho muri iyo urwo ruvangitanye rw'abantu, hari abantu batekereza cyane, abafilozofi. Hanya gutekereza, kuvuga. Noneho n'Umuyahudi akagenda abona ko burya bwose, nyamara n'andi mahanga ashobora kugufasha kurushaho gusobanukirwa. Ariko umwanditsi w'iki gitabo abikora ku buryo atatambamira cyangwa se atavangavanga Imana ya Isirayeli n'iyo mitekerereze y'ahandi cyane. Nubwo mu kwandika bimufasha gutekereza, ariko agumya kwerekana ko ubuhanga nyakuri bukomoka ku Mana, niyo mpamvu hari igice kinini atindaho agaragaza nyine uburyo iyo Mana yafashije umuryango wa Isirayeli kugira ngo batava ngo batekereza ko Imana yahaye ubuhanga bwinshi abandi Isirayeli bakibwira ko yabubuze. Navuga rero ko igitabo kigizwe n'ibice bitatu. Igice cya mbere, guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu, ni ukugereranya ubuhanga bukomoka ku Mana n'ubuhanga bukomoka ku bagome, abitwa abo bita les impies, ubuhanga bukomoka kuri abo bantu b'ibivume. Uburyo ubuhanga bukomoka ku Mana, ikiburanga, ubwiza, umwitwariko, utanga amahoro, gutekereza, ariko umugome we ikimuranga akamanira kugira nabi, kwica n'ibindi byose. Aho niho dusanga nyine iyo mitwe itubwira ngo nyamara umugiranabi aribwira ati nimwica biraba birangiye, kandi nyamara akihenda kubera ko ubuzima bwo na nyuma y'urupfu nyine bo bagaragaza ko bukomeza. Bakavuga bati gupfura umusore nk'uko umutwe wa kane ati gupfa ntabwo bigombera imyaka ati kuko ushobora gusaza ugasazana imvi z'amafuti z'ubusa nk'uko tugenda tuyibona muri iyi si. Ajya kubona ukuntu umuntu yagombye kuba ari mu bahanga, yarize umutwe we n'imvi nsa, aragenda agana ku rupfu ari ukumva ari kuvuga amahomvu. Uravuga uti ariko se uriya muntu buriya koko ubuhanga bwamumariye iki? Bakavuga rero bati ntabwo ari imyaka igaragaza ko umuntu ari umuhanga, ati kuko ushobora kuba na mutwe w'umuhanga kuruta abo basaza. Ati kandi kuba upfuye ukiri muto ni ukuvuga ko uba urangije igihe cyawe niba warakurikije ubwo buhanga bukomoka ku Mana. Aho rero ni igice cya mbere guhera ku mutwe wa mbere kugeza ku mutwe wa gatanu, aho batubwira nyine kugereranya ubuhanga buva ku Mana n'ubuhanga bukomoka ku bantu cyangwa se ku cyane cyane aho bantu b'abagome. Igice cya kabiri ni uguhera ku mutwe wa gatandatu kugeza ku mutwe wa cyenda, niho bavuga ubuhanga ubwabwo, berekana ko ubuhanga bukomoka ku Mana. Muri iki gice na ntibaratinda cyane ku Mana, ariko berekana ubuhanga ubwabwo. Ubuhanga ni iki? Ubuhanga bukora buti? Hanga iki gice cyagize akamaro cyane mu bijyanye n'isezerano rishya nk'uko ngiye kubivuga mu kandi kanya. Igice cya gatatu rero kirerekana ibikorwa by'ubuhanga, ariko cyane cyane kigera ku bikorwa by'ubuhanga muri Isirayeli. Uko nabwiraga rero iki gitabo nyine ntabwo nubwo bwose cyanditse ku buryo bw'ubuhanga nk'uko imyandikire y'abahanga yari imeze haba mu Misiri, mu Bugereki n'ahandi, ariko barashaka kwerekana uburyo Imana ya Isirayeli yakoresheje ubuhanga mu byo yakoze byose no mu bantu yakoresheje bose. Muri iyi mitwe rero nyuma y'iki gitabo guhera ku mutwe wa cumi kugeza ku mutwe wa cumi n'icyenda nicyo batubwira. Navuga rero igice cya mbere cyagiye gikurikiza imyandikire mu buhanga, hajemo kureba cyane cyane uburyo
Isirayeli yatekerezaga icyo gihe. Mu gice cya kabiri kikaza nk'ikigenda kibanda cyane cyane kuri ngo tubisanga mu gitabo cy'imigani, ni nka hajemo ikintu cya filozofi, hajemo ikintu cy'imitekerereze cyane. Mu gice cya gatatu rero hakazamo icyo Imana yakoreye Isirayeli, cyane cyane bagendeye nyine kuri Bibiliya, ku isezerano rya kera. Navugaga rero ko ubuhanga ari uburyo bwo kwandika. Uburyo bwo kwandika niyo ugomba gusoma igitabo cy'ubuhanga, ugomba kugisoma nyine uvuga uti hari imyandikire n'ubwoko ki. Icyo bidufasha kumva ni ukumenya ko Bibiliya nyine yanditse ku buryo bwinshi, noneho ukaba ugomba gusoma buri gice, wirinda gufata ubuhanuzi ngo usome nk'ubuhanga, ufata ubuhanga usome nko guhishura. Ugomba nyine kumenya ko iki kitabo hari ubu ngubu kiri kumfasha gutekereza iki. Umuhanga agushyira imbere y'ibyo nawe ushobora kubonesha amaso yawe, akubwira ati koresha ubwenge, tekereza. Bigenze gutya na gutya wafata uwuhe mwanzuro? Ubundi akakureka akorobwa yifatira umwanzuro. Ni byiza cyane gufasha umuntu ukamwereka uko ukuri. Uri kubona ko umwanditsi w'umuhanga atandukanye na ba bandi batera ubwoba. Ntabwo yigisha atera ubwoba, ntavuga asakuza, ntakangaranya, ntavuga ngo Imana irambwiye ngo oya. Arakubwira ati imbere yawe nawe shyira mu gaciro. Ubonye umuriro ukabona n'amazi wahita mu iki? Nawe shyira mu gaciro. Witegereje igiti kibisi ukabona n'igiti cyumye, wabishyira mu bihe bihe wahita mu iki? Nawe shyira mu gaciro. Urebye umuntu w'umugiranabi naho yaba afite ibintu byinshi ariko akazanga ubuzima akajya mu muriro, we wahitamo iki? Noho uwo akaba ari ugomba kuvuga ngo njye ngiye kwihitiramo nkurikije uko nanjye ubwanjye ubwenge bwanjye bumbwira. Numva rero ari ikintu cyiza, nangiye kuvuga ngo Kiliziya Gatolika hari igihe cyabayeho nayo ijya mu byo gukoresha amategeko cyane nwe birenze urugero, ubundi jyaho ikoresha abahanuzi cyane. Nyuma y'ibinyejana 20 ubu ngubu isigaye ikoresha cyane cyane ubuhanga. Nibwo muzabona kenshi mu nyigisho zacu ni ugufasha umuntu gushyira mu gutekereza we ubwe akareba kure, ntatwarwe n'amarangamutima, kuko iterabwoba iyo rirangiye bita ngo teoloji teroristi. Ukigisha utera ubwoba gusa, ukigisha uvuga abagiye gupfa, ukigisha ubwoba abarimbutse. Noneho iyo iterabwoba rirangiye, wa ubyawe byose umuntu abikubita hasi. Ariko ubwawe watekereje ugahitamo wabanje gushyira mu gaciro, icyo gihe nyine n'ibizakurikiraho ubikora neza. Igitabo cy'ubuhanga rero ngana mu musozo kitwigisha iki? Icya mbere kitwigisha ni uko Imana ari yo muhanga w'ukuri. Bango kwitegereza ibyo Imana yaremye byagombye gutuma uvuga uti oh, cyangwa kwitegereza ibiriho gusa, itegereza ibiriho uvuga uti niba ibiriho bimeze bitya bigomba kuba bifite uwabishyizeho. Uwabishyizeho nta wamushyizeho, ubwo niwe wabanje muri wabanje byose. Ukigera ku kumenya Imana ubanje kureba nyine ibyo navuga nti ibyaremwe n'Imana. Umuhanga arakubwira ngo itegereze, reba ubuzima bwawe, reba ababyeyi bawe, reba abasokuru bawe, abasokuruza bawe, ukomeze abantu bose baturutse, ugende wa wundi uhakana ngo ibintu ntibyaremwe, birakugenda bikuganisha uko biri kose. Naho banavuga ngo byakomotse mu kavuyo, mwavuze ngo ntibyangwa ni ngo mbere ngo hari hakavuyo ngo maze mukagenda mukango gahika byari ubuzima. Niba akavuyo karabyara ubuzima ni uko hari umuntu wagashyize kuri gahunda. Urumva ibyo ni umuhanga ufasha gutekereza gutyo. Imana rero niyo muhanga w'ukuri. Igitabo cy'ubuhanga kandi nkuko maze kubabwira kitwereka ko n'ubuhanga nyakuri ari ukumenya Imana. Umuhanga nyakuri wamenya Imana. Ikindi kitwigisha kandi gikomeye n'uyu munsi kidufitiye akamaro ni ugutinda cyane cyane ku buzima bw'iteka. Gutinda ku buzima bw'iteka. Igitabo cy'ubuhanga niyo mpamvu tunagisoma nyine cyane cyane muri kuno kwezi kwa 11. Nuko kitwereka ko nyuma y'ubu buzima buhari ubundi buhari ubuzima bukomeza, ko ibigomba gupfa byo birapfa, ibyo dusangiye n'ibisimba n'inyamaswa byo bigomba gupfa,
ariko ubuzima bw'Imana bwo buturimo umuntu uko yatekerejwe ko arimwe n'Imana ntabwo ashobora gupfa ngo ubuzima bw'Imana burakomeza muri twebwe. Hanyuma rero bakatubwira rero ati ubuhanga butuye muri roho nzima, butuye muri roho nziza, ubuhanga butuye mu bantu beza. Ubwo buhanga hari aho bagera bagatinya kubugereranya na Roho Mutagatifu. Aha niho nyine isobanuro rishya rizafatira. Ubwo buhanga bugereranywa na Roho w'Imana. Ubwo buhanga kandi bukaba butuma tugira ubucuti n'Imana. Iki ni igitabo cy'ubuhanga kimenya kutubwira mu magambo meza cyane ko umuntu noneho udafite ubuhanga ntashobora kuba inshuti n'Imana, kuko Imana ntakipfana n'abantu b'abapfayongo. Ni amagambo akomeye, ariko ni amagambo atwumvisha ibintu bikomeye. Nari ndi kuvuga rero ko igishya kandi tindamo rwose igitabo cy'ubuhanga gitindamo ni ukutubwira ko roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana. Mu maso y'abari muri iyi si zisa nk'aho zahanwe, ati nyamara zo rwose zibereye mu mahoro. Aho ngaho muze gusoma umutwe wa kabiri, wa gatatu n'uwa kane, ni amagambo aryoshye kuyumva kandi yatumye n'abahanga benshi bahimba indirimbo batekereza bagira bate, kuko ari amagambo nyine mazima. Umwanditsi w'igitabo cy'ubuhanga rero atugaragariza rwose ko natwe tugomba kwisukura kugira ngo turusheho kwegera ubwo buhanga bukomoka ku Mana. Nubaga umuntu uri muri iyi si kwihambira ku bintu yamaze kubona ko ntacyo bimaze, ko umuntu noneho uri muri iyi si agomba kuvuga ati harya ubu ngubu nimva muri iyi si hazasigara iki inyuma yanjye. Ugomba rero kumanira kuba umuhanga, kandi wowe uyu mwanditsi atwereka ko ubuhanga bujyana n'ubwiza bukajyana n'ibyiza. Niba uri umuhanga uzakora ibyiza, nawe uzaba mwiza, birajyana. Ariko niba uri umuntu nyine w'umupfayongo uzakora ibibi no maso y'abantu be mubi. Ni nk'amagambo asa nkatondetse ariko nyamara afite icyo asobanura. Uko umuntu ashobora kuba ari mwiza ku by'uruhu cyangwa ku bw'amaso turebesha amaso yacu, ariko yavuga ukumva ari umupfapfa kumva nta byose bigahita biba bibi. Ariko umuntu ashobora kuba ari mu maso y'abantu uvuga uti ntabwo ari mwiza cyane, ariko kubera ukuntu avuga, kubera ubwenge afite, kubera ibikorwa bye byiza, ukabona noneho nawe ahindutse mwiza. Uwo ni ukwitegereza. Umuhanga nawe ngatuganisha gushobora kuvumbura ibyiza ko bijyana n'abeza, kandi kwa beza baba bakunda Imana. Nsoze rero mvuga ku gitabo cy'ubuhanga impamvu Kiliziya guhera mu ntangiriro ya cyakire mu bitabo byahometswe n'Imana, Luteri akaza kugikura mu bitabo byahometswe n'Imana muri Bibiliya twari dufite, impamvu ikomeye ni uko mu Isezerano Rishya igitabo cyakoreshejwe cyane n'intumwa by'umwihariko Petero, nako by'umwihariko Paul Mutagatifu na Yohani intumwa. Nimujya gusoma mu gitabo nako nibara yandikiye abanyaro mu mutwe wa mbere 2020 ukabijyanya n'igitabo cy'ubuhanga 13:5-5, muraza kubona uburyo batubwira ko kumenya Imana ushobora kubisanga no kwitegereza ibyaremwe. Paul Mutagatifu agenda ku gitabo cy'ubuhanga akanabizanamo rwose, kubyo bita gusita akabizanamo rwose, ku buryo bisanga no ku mutwe wa kabiri w'Abanyaroma, wa cyenda w'Abanyaroma, wa umutwe wa Abanyakorinti, umutwe ya Korosi, umutwe wa mbere ya mbere y'Abanyakorinti, umutwe wa mbere, agenda bihuza n'ibintu byo mu bitabo dusanga mu gitabo cy'ubuhanga n'indi mirongo myinshi. Hanyuma rero Yohani Mutagatifu ufashe umutwe wa mbere w'Ivanjili ya Yohani, ari amagambo akoresha mu cyane cyane ko mbere na mbere hariho jambo yahozeho, o jambo yabanaga n'Imana, o jambo akaba Imana, ni amagambo avana rwose mu gitabo cy'ubuhanga. Igitabo rero Yezu yakoresheje, igitabo intumwa cyane cyane Paul na Yohani bakoresheje, ibitabo abakristo babiri bakoresheje, nta kuntu utari kugifata mu gitabo cyahumetswe n'Imana. Nubwo bwose kitari cyarahize cyakirwa mu bitabo byahumetswe mu Isezerano rya Kera, bavuga bati cyari cyanditse mu Kigereki kandi birumvikana cyanditswe nyuma bitinze,
ariko byumvikanisha nyine ko ari igitabo cyahumetswe n'Imana nacyo koko Imana gukunda Imana ntago bitandukanye n'ubuhanga ahubwo ubuhanga budufasha kurushaho gucengera Imana noneho wakwinjira mu Mana ukarenga kuyimenya gusa ukinjira no ku murongo wo kuyikunda aho rero Imana yitwihishurira kugira ngo ushobore kuyikunda ku buryo bushyitse ni uko ubanza kumva mbere na mbere urukundo yagukunze ariko umuhanga mu ihanga barimo ryose nta kuntu adashobora kuvumbura ko Imana iriho kuko kwitegereza ibyaremwe byonyine bikumvisha ko Imana ari rurema tugumye rero dusabire abacu bitabye Imana twemera rwose ko ari mu buzima bw'iteka ubu igitabo cy'umuhanga kibitubwira ariko natwe tumanira ubuhanga aho kubwirizwa tujye natwe ubwacu tujye twibwiriza numara kumva ikintu ugitekerezeho noneho wemera Imana atabidashingiye ku bwoba uyemera ahubwo bishingiye kuvamo koko nabyumvise Imana koko ni nyagasani kandi kuyikunda biruta ibindi byose iyo Mana rero iyo muhanga w'ukuri kandi akaba n'isoko ubuhanga bwose bukomokaho nibaho umugisha izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.